Reka nongere mbifurize ibihe byiza mwese mukunda Hot 250 TV nitwa Isabel Dusengimana. Nabemereye ko muri iki cyumweru ngiye gusubiza imwe mu bibazo mwagiye mumbaza cyangwa se ibyifuzo mwagiye munyereka muri commentaire. Ngiye guhera rero ku muntu wasabye ko tumwereka uko bakora pancake. Pancake cyangwa se cake yo kwipanu imeze neza cyane murashobora gufata muri breakfast cyangwa se mu ifunguro rya mu gitondo. Ikaze rero ndabereka ibikoresho bikenerwa, ariko niba utarakanda kuri subscribe ukaba ugiye kureba iyi video, reka ngusabe ukande kuri subscribe kugira ngo dukomezanye mu masomo atandukanye kandi byiza byinshi biri imbere. Ikaze. Mu gukora pancake rero turaza gukenera isukari. Isukari isanzwe turaza kuyikenera. Turaza gukenera kandi bureba, ariko iyi bureba turi buze gukenera turayishongesha. Niyo mpamvu nabanje kuyishongesha kugira ngo ize kuhita ikora neza ntihazemo twa tubumbe twayo. Nabanje kuyishongesha. Turaza kandi gukenera ifarini. Ifarini isanzwe turaza gukenera baking powder cyangwa se chapamandazi kugira dukore iyi pancake. Turaza gukenera sucre vanille kugira ngo izanemo ka gahumura kayo nyine muri ya pancake dukora hazemo agahumura ndetse irusheho no kuryoha. Turaza kandi gukenera amata. Amata nayo ni ingenzi kugira ngo ya pancake yacu ize kuba yoroshye kandi ubona ko iryoshye. Ibikoresho ni ibi ngibi rero tugiye none no gutangira gukora pancake. Dore ikindi dukenera ni iki cyangwa se amagi, ariko igi rimwe riraza kuba rikenewe muri pancake ngiye gutegura, rimwe riraba rihagije. Naryo rero duheraho mu gutegura bya bikoresho byacu turahera kuri rino gi rimwe. Yego, igi nitumara kurishyiramo rero turashyiramo isukari. Igi rimwe turashyiramo ibiyiko bibiri by'isukari binini. Ibiyiko bibiri binini by'isukari. Turangiza kubishyiramo turashyiramo ya breba. Napimye ibiyiko bitatu. Ni ibiyiko bitatu ubundi nabishongesheje ibiyiko bitatu bya breba. Ubanza ukayishongesha, ibindi urabanza ukabivanga, ukavanga ukabona ko bivanze. Breba, igi n'isukari maze kubivanga. Ubona ko uruvange turarufite, birahagije. Turashyiramo rero amata. Turashyiramo amata igice cy'igikombe, ntabwo ari igikombe cyose, ahubwo ni igice cy'igikombe. Tuyavange ni rwa ruvange rw'amagi ndetse na ya bureba ndetse n'isukari. Tubonye uruvange rusa neza cyane. Iyo umaze kuvanga rero ukurikizaho none wo gushyiramo amafu. Ijyanye n'amafu turahera kuri ya sucre vanille. Agasashe kamwe karaba gahagije kuko twashyizemo ibiyiko bibiri by'isukari, kandi sucre vanille nyine urumva ko nayo iririmo isukari, uretse ya mpumuro ibirimo n'isukari. Uravanga numara gushyiramo ya sucre vanille ubone ko nta tubumbe turimo. Aha ngaha nta turimo. Turakurikizaho rero gushyiramo baking powder cyangwa se chapamandazi. Benshi murayizi ni chapamandazi. Turashyiramo ikiyiko kimwe cy'iyi baking powder cyangwa se chapamandazi, ikiyiko kimwe. Niturangiza kuyishyiramo hano turashyiramo n'ifarini. Ifarini napimye ibiyiko birindwi. Ibiyiko birindwi nibyo dukoresha. Urashyiramo rero muri uru ruvange, ubundi rero urakurikizaho kuvanga kugeza ifarini inoze, ukabona ko nta bibumbe birimo na bitoya. Akomeza ukavanga gucika intege, ukavanga ukabona ko ukoze pate idakomeye. Ntabwo ibikomeye pate yo gukoresha ya pancake, ntabwo ibikomeye ahubwo bari pate ubona ko yoroshye. Niba muzi
pate cyangwa se igipondo tujya dukoresha keke ya keke tujya tuwotsa ku dukoresheje imbabura n'isafuriya niko igipondo kigomba kuba kimeze iyo ubonye rero kifashe cyangwa se ukabona iyo ubonye kirekuye cyane ukoresha indi farini wongeramo agafarini kugira ngo kiye kurekura ngo kibe igikoma wabona rero gikomeye n'ubu ngubu urabona iyi pate yabikomeye wongeramo amata kugira ngo yoroye nk'uko tubishaka kandi uvange kugeza igihe ubonye ko pate inoze urakomeza ugaponda ubu turi guponda murabona uko pate imeze ariko haracyarimo utuntu tw'udufu cyangwa se utufarini ugomba gupondoka ukageza igihe ubone ko inogeye ikanoga rwose ukabona ko nta bintu birimo by'utubumbi witonze urabona uko pate ya pancake ibimeze iba yoroshye nyine ntabwo ibikomeye nyamubizi ko twajyaga dukora keke pate iba yoroshye nk'iyo dukoresha keke ntabwo ibikomeye nk'iyo mu migati cyangwa se amandazi kandi nta nubwo igomba kuba igikoma nyagikoma ni igikoma ariko gikomeye nako gifashe ubundi ukikorera pancake ikaza imeze neza cyane aha ngaha rero ubona nta tundi tubumbe uri kubonamo pate iba inoze turakurikizaho kujya mu gikoni nkwereke uburyo noneho baziteka mu gikoni rero dufite ipanu hano ni handi na yengerejeho ya burebu ntabwo rero turi buze gukenera gushyira handi mavuta pancake nta nubwo ikenera amavuta kugira ngo uyotse cyangwa se kugira ngo uyiteke urategereza rero ipanu ikumuka cyangwa se ugasigaho utuvuta duke cyane kugira ngo itaza gufata ku ipanu bitewe n'uko tuba twashyizemo ya bureba n'uburi ntabwo yafata ku ipanu urakoresha ikirushe kimwe ubwo nyine ni pancake imwe ikirushe ni cyo ukoresha mwereke uburyo urambikaho mu hantu hagati aha ukareka pancake ikisanzura cyangwa se ugakoresha ikirushe uyikwiza hose utegereza ikazamuka tegereza rwose bitewe n'umuriro twakoresheje ureke pancake nyine hasi ibanze ishye ubone kuyihindura yego iyo rero hasi ihiye koresha uburyo uyihindura uruhande rumwe narwo rugashya ukoresheje umuriro uringaniye ntabwo ugomba kuba ari umuriro mwinshi ubundi ugenda ukozaho ifoke kugira ngo nomo hagati ya pancake yacu ishye ubona ko rwose ibi byibushye kuyifata mu gitondo biba ari uburyohe
Aha, rero iba yahiye ukurikizaho kuyarura. Kayishyira ku isahani ugiye kuziteguriraho nyine. Ubundi ugakomeza ukotsa n'izindi. Gerageza kuyiha forume ku buryo iza imeze nk'akazeru uku nguku. Ategereza rwose iyo igihandi cyo hasi cyangwa se ruhande hasi ruhiye ubona ko itangiye kugenda izamuka hejuru ikabikwereka. Urabona ko twatangiye kuzamuka, uri kubibona neza, ni ikigaragaza ko rero hasi igiye gushya. Bategereza. Urabona ko irabura gato kugira ngo hasi ishye, kugira ngo tuyihindure. Hindura uruhande rumwe rwo hejuru, urundi rukajya hasi, ukayiha iminota nk'itatu ibihiye. Ubona ko hano rwose hejuru iri kugenda izamuka cyangwa hazamo twa tuntu tw'utububu. Yego, aha rero niho uhindura rwa ruhande rwo hasi tugashyiraho n'urwo hejuru. Yes, ubona ko ibisa neza kandi ntabigombera andi mavuta kubera ko twashyizemo ya bureba. Ku muriro uringaniye rero niho ishya neza idashiririye. Reba uruhande rwo hasi niba narwo rwahiye, rwaburaga gatoya kareka rugashya. Yes, noneho ushobora kuyarura tukagenda tuzikora zose gutyo zose tukagenda tuzotsa kugeza zirangiye. Bani keke zose tukazirangiza ubundi nkakwereka uburyo ziribwa. Yego, pani keke zacu zose zamaze gushya kandi zahiye neza. Igikurikiraho ni ukuryoherwa. Tukaryoherwa rwose. Urabona ko ari keke iba ibyibushye imeze neza cyane. Iyo unayisatuye rwose ubona ko ihiye neza. Yoroshye. Ninde uradutse iminwa pe. Eraryoshye. Meze neza cyane. Icyo wayifatiye cyose cyangwa se niyo wayifatiye itayonyine uyifatiye aho. Ndayigutuye. Nawe rero uzagerageza uyitegure. Ntabwo ubundi mujye mukora nk'agasiripurize. Witegure ngo uze guha abantu bo mu rugo, ubundi ubabwire uti karibu ku meza muryohere. Uzahita wakubwira bati uri umuhanga. Umuhanga cyane. Ndabashimiye rero mwese twabanye mu gutegura pancake cyangwa se keke yo ku ipano iryoshye imeze neza cyane. Niba wakunze video kora share n'abandi bayibone, kandi no kuri like umwe komantere icyo wifuza ko twagutegurira. Ubu ngubu natangiye gusubiza ibisubizo byanyu, ejo tuzareba n'indi funguro mwasabye muri benshi. Ndabashimiye rero, ni Elizabeth Dusengimana. Niba utarakanda subscribe ubu ngubu sinzi ikintu waba utegereje, reka nizere ko ugiye kwikandaho kugira ngo dukomezanye n'izindi video zitandukanye. Mm-hmm. Go ahead with it.